Inshuti bavandimwe, nongeye kubaramutsa mu izina rya Yesu Kristo. Yesu ashimwe. Nongeye kubaha ikaze mu kiganiro ibyo twizera. Mbere yuko dukomeza kuganira, mureke dusenge. Uwiteka Mana yacu, wowe soko y'ubwenge bwose, tugushimiye umwanya mwiza uduhaye wo kuganira ku byo twizera. Mwuka wera atwungura ubwenge no gusobanukirwa mu izina rya Yesu. Amen. Ubushize twabonye bimwe mu byo abakristo batubanjije bigishije kuri kamere y'icyaha. Uyu munsi turaganira ku byo abakristo batubanjije bigishije bivugaho gutekereza kw'abantu bihurira n'iby'Imana yahishuye, cyangwa se aho ubuhanga bwavumbuwe n'abantu buhurira no kwizera Imana. Mu kiganiro cy'uyu munsi turibanda ku kureba niba ubwenge busanzwe nabwo hari icyo bumaze ku kwizera kw'abakristo. Nubwo turi bwifashisha ibitekerezo by'abahanga babigiyeho impaka, ariko na Bibiliya ikoresha ijambo ubwenge. Imigani igice cya 11. Kuko ubwenge buruta amabuye ya marijani, kandi mu bintu byifuzwa nta gihwanye nabwo. Muzi ko Salomo nawe yasabye Imana ubwenge bwo kuyobora abantu b'Imana. Yakobo igice cya 3:17 aravuga ngo, ariko ubwenge buva mu ijuru irya mbere buraboneye, kandi nubwo amahoro n'ubw'ineza bwemera kugirwa inama, butarobanura ku butoni kandi butagira uburyarya. Luka igice cya 24:45 aravuga ngo, maze abungura ubwenge ngo basobanukirwe n'ibyanditswe. Uwo ni Yesu wunguye abigishwa be ubwenge. Abakorinto ba mbere igice cya 24:30 havuga ngo, Yesu nawe yahatubwira yuko Yesu nawe yitwa ubwenge, ari we bwenge buva ku Mana. Ariko hari n'ubwenge Bibiliya yita bubi. Ingero, Abakorinto ba mbere igice cya 1:17 hatubwira ngo, nzarimbura ubwenge bw'abanyabwenge. Abakorinto ba mbere igice cya 3:19 akavuga ngo, ntimuzi yuko ubwenge bw'isi ari ubupfu ku Mana. Abahanga bibajije niba ubwenge busanzwe bwafasha umuntu mu kwizera kwe. Nubwo hari ubwenge Bibiliya yita bubi, ariko hari n'ubwo yise bwiza. Ese ni ubuhe? Ese ni ibyanditswe byera gusa, ibyo turajya twita iby'Imana yahishuye, cyangwa n'ibitekerezo by'umuntu birakenewe? Mureke turebe uko abahanga bamwe babisobanuye. Turi mu isi ishyira imbere ubuhanga bwavumbuwe n'abantu, aho bigoye ko abantu bizera ko ibintu runaka ari ukuri. Guhera mu gihe cya Copernicus wo muri Polande, wavutse muri 1473 agapfa mu 1543, no mu gihe cya Galileo umutaliyani wavutse mu 1564 agapfa mu 1642, ubwo bemezaga ko isi izenguruka izuba, Kiliziya ikabanza kubihakana, ariko nyuma bakazamenya ko ari ukuri. Abantu barushijeho gushidikanya mbere yo kwemera ikintu runaka. Kubera iyo mpamvu abakristo dufite ibibazo bibiri by'ingenzi. Ese hari aho siyanse cyangwa ibyo abantu bavumbuye bihuriye no kwizera Imana, cyangwa se iyobokamana? Icya kabiri, hagati y'ibyavumbuwe n'ibyanditswe byera, ni ikihe twagenderaho ngo tumenye ukuri? Reka turebe uko twamenya ukuri. Abantu twakomeje kubona ko ibyo abantu bavumbuye bitandukanye n'ibyanditswe byera byahishuwe n'Imana. Bimwe muri byo biratandukanye. Iyo abahanga basobanuye uko imisozi yabayeho, twumva bitandukanye n'inkuru y'irema yo mu gitabo cy'Itangiriro igice cya 1. Iyo basobanuye uburyo ibinyabuzima byagiye bihindura hakavamo umuntu nyuma y'imyaka myinshi, twumva bitandukanye n'inkuru z'ukuntu Imana yaremye Adamu. Bityo abantu bamwe bahita bavuga bati, kuko iby'Imana utabibonesha inzira runaka, iyobokamana risaba kwizera nk'impumyi gusa. Bitandukanye n'ubumenyi busanzwe, kuko bwo buboneka hakozwe ubushakashatsi bw'abahanga. Nyamara mu bintu byose abantu bamenya, hari aho bibasaba kwizera. Mu bumenyi bw'ubushakashatsi no mu iyobokamana, abantu bizera ibyo babwiwe n'abandi. Ibyo abantu bose babasha kwigenzurira ubwabo biba ari bike cyane. Ahubwo ikibazo gihari ni ukumenya ngo ni iyihe soko yizewe y'ubumenyi. Ese ni akahe gaciro umukristo akwiye guha ibitekerezo by'abantu? Kandi ni akahe gaciro umukristo akwiye guha Bibiliya? Tugiye kureba uburyo bune butandukanye abakristo ba mbere bumvagamo aho ubumenyi bw'abantu buhuriye n'iby'Imana yahishuye.
uburyo bumwe bushyira ibyo Imana yahishuye imbere y'ibindi byose. Uburyo bwa kabiri bushyira ibitekerezo by'abantu imbere y'ibindi byose. Uburyo bwa gatatu bwemera ko ibitekerezo by'abantu bifite umumaro utandukanye n'iby'Imana yahishuye, ariko ko imirimo yabyo yuzuzanya. Uburyo bwa kane bwemera ko kwizera ariko kubanza mbere yo kumenya ibindi byose, ariko ko ibitekerezo by'abantu nabyo ari ngombwa kuko bifasha gushaka ubundi bumenyi. Turebe itandukaniro ry'ibitekerezo by'abantu n'iby'Imana ihishura. Mu kinyejana cya 12 cya 13 ikibazo cy'itandukaniro ry'ibitekerezo by'abantu n'iby'Imana ihishura cyakomeje kugaragara cyane. Mbere yaho kera Aristotle, umufilozofe w'umugiriki wabayeho hagati ya 384 kugeza 322 imbere ya Yesu, yigishaga ko isi yahozeho, naho iby'Imana yahishuye byo bikavuga ko isi yaremwe ikuwe mu busa mu ntangiriro. Mwumva ko bitandukanye. Umugabo witwa Bernard Clairvaux, uwihaye Imana, yari uwihaye Imana wo mu Bufaransa, yabayeho hagati y'1900 apfa mu 1153. We yaburaniraga iby'Imana yahishuye ari byo bivugwa n'ibyanditswe byera. Naho uwitwa Petero Abelard w'umufaransa wigishaga teoloji, wabayeho guhera mu 1179 kugeza 1142, we yaburaniraga ibitekerezo by'abantu akaba ari byo ashyira imbere. Hari na bamwe mu bakristo bizera ko kuva Imana yaratuvugishije bitakiri ngombwa ko dutekereza. Izo byose ni impande zitandukanye. Kuri Bernard, we yumvaga ko umuntu agomba gukora ariko agafata n'umwanya wo gutekereza yitonze kandi atuje ku bindi birenze ibyo asanzwe azi. Inzira ituma umuntu amenya ukuri ni Kristo, kandi inzira igeza umuntu kuri Kristo ni ukwicisha bugufi. Gufata umwanya uhagije wo gutekereza ku izina rya Yesu Kristo bifite umumaro kuruta kujya impaka nyinshi mu by'Imana. Naho Petero Abelard, we wari umwarimu w'iyobokamana muri kaminuza y'i Paris mu Bufaransa, we yakoreshaga ibitekerezo bye kugira ngo yizere, ntagire ikintu yemera ataracyumvisha ubwenge bwe. Hanyuma Bernard we yumvaga ko kwizera ari impano Imana yahaye abizera rimwe gusa, kandi ko itorero ryakomeje kurinda iyo mpano. Petero Abelard we ntibyamunyuze kuvuga ko kwizera kwakirwa cyangwa kuvuga ngo kwizera turaguhabwa. We yaravugaga ati iyo abantu bafite ibibazo ku kwizera, hari aho Bibiliya itanga ibisubizo bitandukanye cyangwa bivuguruzanya. Ati kandi n'abigisha bo mu itorero rya mbere bose, inyigisho zabo ntizivuga kimwe buri gihe. Abelard yemeraga ko iby'Imana yahishuye bibaho koko, kandi yemeraga ko hari n'ibyo Imana itavuzeho. Yaranditse ati ibitekerezo byanjye ntibisimbura ibyo Pawulo yigishije. Nta nubwo nemera ibya Aristotle ngo nange ibya Kristo, kuko nta rindi zina ririho munsi y'ijuru nabasha gukirizwamo. Umwanditsi witwa Helen Waddell wavukiye mu Buyapani mu mwaka w'1889 agapfa mu 1935, nawe yashyigikiye Abelard. Aravuga ati umwuka cyangwa ubwenge buba mu muntu ni itara Uwiteka akoresha. Kuri Abelard rero we yaravugaga ati aho ibyanditswe byera bidahura n'ubumenyi busanzwe, umuntu agomba gukoresha ibitekerezo Imana yamuhaye kugira ngo afate umwanzuro. Impamvu bivugwa ko umuntu yaremwe mu ishusho y'Imana ni ukubera ko umuntu atekereza. Nimube abizera b'abana ngo mwumve ko iby'Imana yahishuye ari byo byanditswe byera, ari Imana yahamagaraga kuri telefoni iri kure, nuko umuntu akandika ibyivuze. Icyo gihe gutekereza ntacyo byaba bimaze. Turebe uko abagabo babiri, Thomas Aquinas na Anselm w'i Canterbury babivuzeho. Aho ibyanditswe
aho ibyavumbuwe n'abantu byemeranya n'ibyo kwizera Imana. Kuri Thomas Aquinas, uyu ni umuhanga muri teolojiya, mu bya teolojiya wo mu Butaliyani, wavutse mu 1225 apfa mu 1274. Ibitekerezo by'abantu kuri we no kwizera Imana bifitanye isano, ariko bitandukaniye ku mumaro wabyo. Kuri Thomas Aquinas, umuhanga yizera ikintu nubwo ubwenge bwe butabasha kubona ko ari ukuri, naho ibyavumbuwe n'abantu cyangwa se ubumenyi busanzwe, ibyo byo umuhanga abyemera ari uko abonye ko ari iby'ukuri ashingiye ku byiyumviro bye. Ati kwizera n'ubumenyi bifitanye ubumwe kuko byombi bituruka ku Mana. Thomas Aquinas we yumvaga ko ubumenyi buvumburwa n'abashakashatsi n'imyizerere ituruka ku byo Imana yahishuye bitavuguruzanya, ahubwo byombi bigize ukuri kuzuye kw'Imana, bityo rero byombi ni ngombwa. Urugero, bimwe mu byo umuntu azi ku Mana umuntu yabasha kubyigishwa n'ibitekerezo bye bisanzwe muri kamere ye, mu miterere ye. Aha harimo ibice bibiri. Icya mbere, hari ukuri twizera, noneho ibitekerezo bikagukoraho ubushakashatsi kugira ngo bisuzume uko kuri. Icya kabiri, hari ukuri twizera kuri hejuru y'ibitekerezo bisanzwe. Ibitekerezo by'abantu bikemera ko uko kuri gushoboka, ariko ntitubashe gusobanura uko kuri hakoreshejwe ingingo zumvikana. Urugero, ibitekerezo by'umuntu byabasha kumubwira ko Imana iriho n'ibyo ikora. Ibyo bitekerezo bye byabasha no kumubwira ko umuntu Imana yaremye n'agaciro k'uwo muntu n'impamvu umuntu ari ku isi. Ariko ibitekerezo by'umuntu byonyine ntibyamushoboza gusoza neza urugendo rwe no kuzuza neza intego ye hano ku isi. Niyo mpamvu kumenya icyerekezo Imana iha umuntu, aho Imana ishaka ko umuntu agera, ari cyo Imana yahishuye mu ijambo ryayo, kandi ari ngombwa rwose. Ibyo Imana yahishuriye umuntu byonyine nibyo byamuha kumenya no kwizera ukuri gukiza kw'Imana mu butatu bwayo yihinduye umuntu muri Yesu Kristo, ari we wenyine ufite ubuntu tubonera mu masakaramentu yo mu itorero rye. Gusa nanone uko kuri ntikurwanya gutekereza kw'abantu, nubwo ibitekerezo by'abantu bitabasha gusobanura uko kuri. Thomas Aquinas yavuze ko ibitekerezo by'abantu byuzuzanya n'ibyo Imana ihishura. Hari igihe bishoboka ko ibitekerezo by'umuntu bimenya ibindi bintu byinshi ku Mana, ariko abahanga bafite ubwo bushobozi n'igihe cyabyo ni bake cyane. Ikindi ni uko ijambo ry'Imana rigaragaza intege nke z'ibitekerezo bisanzwe by'abantu iyo batayobowe n'Umwuka Wera cyangwa ngo Imana ibahumekeremo. Niyo mpamvu kuri Thomas Aquinas gutekereza n'ijambo ry'Imana biruzuzanya, ariko bikarangira ijambo ry'Imana ari ryo rigize uruhare runini. Turebe ku rundi ruhande, uruhande ruvuga ko duhera ku kwizera tukabona gutekereza no kumenya neza. Anselm wo mu Bwongereza wavutse mu 1233 agapfa mu 1109, yabaye musenyeri mukuru w'i Canterbury mu Bwongereza mu 1193, kandi nawe yari umuhanga mu bya teolojiya. Kimwe na Augustine, Anselm yaravuze ati keretse wizeye, naho ubundi nutizera ntuzabasha kubyumva. Ndizera kugira ngo menye ibindi. Uburyo bwa Anselm nuko tugomba kubanza kwizera, noneho uko kwizera kugashaka gusobanukirwa. Icya mbere kiruta ibindi tugomba kumenya nuko Imana igomba kuba ibaho. Duhereye kuri icyo, ibindi byose tubitekereza dufite kwizera. Gushaka kumva no gusobanukirwa ni kimwe mu biranga kwizera, kuko tuzi neza ko ibyo twizera ari ukuri. Tugomba kugira inzara yo kumenya impamvu zo kwizera kuri muri twe. Umuhanga witwa Karl Barth nawe yemeje ko
kwizera guteye ku buryo gukeneye n'ubumenyi busanzwe. Anselme yongeyeho ati Imana twizera ubwayo ni ukuri kandi niyo yaremye ibindi bintu byose twita ukuri. Abantu b'abizerwa bakoresha ibitekerezo byabo kugira ngo babashe kubona umunezero mu kwizera kwabo. Uzumve iyo usobanukiwe ikintu wizeraga nawe wumva wishimye ufite umunezero. Mu gihe Bernard yizeraga Bibiliya kurusha ibindi byose, Abelard yashidikanyaga ku bubasha bwa Bibiliya. Ariko Anselme na Aquinas bo bavuze ko Bibiliya n'ubumenyi busanzwe byuzuzanya. Kuri Thomas, ubumenyi buvuye ku gutekereza gusanzwe n'ukuri kudasanzwe kwerekanwe n'Imana ntibigomba kunyurana. Naho kuri Anselme, ukuri kose kw'iby'Imana yahishuye gushobora gusobanurwa hifashishijwe ubwenge bw'abantu. Tugomba guhera ku kwizera, hanyuma tugakomeza urugendo rwo gushaka ubumenyi, kumva cyangwa gusobanukirwa neza. Dusubikira aha, ubutaha tuzaganira ku byo abakristo batubanjirije bigishije ku kwizera.